Navumbye bwinshi, ariko ubwo bwo. Ariko se ko mwatwohereje ibyapa mugeze mwe abasaza? Ikintu gihari cyo kunywa. Uko nako muri Ruisi. Ebona, ebona. Kunywa gihari. Nta kibazo. Mudugudu, mudugudu. Ari hano nta kintu cyo kunywa kugira. Ubu umuntu azajya akora gutya. Birangire bamuha imiheha. Aho cyabonye munyaruka tuba twabiteguye. Mba nkubwire. Mutere. Ugomba kunshitura umubindi. Reba ukuntu wagashyiraho ngaho. Ubundi se Nk'abari ubundi. Zino tuzinywe. Nyine tuzi urabona se ubu ngubu. Ubundi turahashuka. Ntabwo nshaka uburyo nyine ngira uko mbigenza. Ubundi byose ni hahandi, uretse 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 uretse. Reka turebe ko twahashuka. Umva yemwe, dore abashyitsi baje sha. Aba ni twebwe muzehe yari yohereje ngo tubatwaze. Ufate sha, undi arebe hari inyuma, afata yose, undi arebe hari inyuma utundi tuntu turi mu modoka. Ako biranebebyuka nabyo kagira Imana amafaranga. Mukaraba. Sibyo, ni ibiki sha? Nanjye umusaza ndajya wumva koko. Ariko rero Ni karibu bashyitsi, muze rwose. Batwaze. Karibu muze murisanga. Murakoze cyane muzehe rwose. Nanjye mbatwaze. Urugo rwacu ruragendwa rwose. Kema ibindi ndayinyoye. Ako ndabona tunahageze kare, baravuga ngo ni kure, naho ndabona ari hafi. Ndabona inaha n'imvura igwa hahehereye. Abashyitsi bacu barahaje. Reka twakire umuryango wa Kamegeri. Ndabona umuryango wa Gakwisi umeze neza cyane. Ndabona uzanye abasore, ba basore baboneka rimwe rwose, ba bandi bahigwahigwa, Muze murisanga. ba bandi ushaka. Umuryango rwose ukeye cyane. Ndabona ubu bukwe tugiye kuhatwika. Ndabona tugiye kuhatwika rwose, kuko abasore ndi kubona aha ngaha n'urwandiko pe. Muraho neza. Ni karibu, ni karibu murisanga. Reka mukomeze. Umuntu abahobora umugore abandi bamuha akaboko. Karibu, ni karibu. Nuko rwose. Mukomeze mutambuka mufata ibyicaro hariya, mureba ukuntu mwatambuka, mureba ukuntu mwakwicara, mukomeza mufata ibyicaro. Mwicare, mwicare. Umuryango ukeye ushimishije. Ndabona rwose musaza Gakwisi yishimye, Kamegeri arishimye cyane, umugeni ashobora kuba mwiteguye. Bose ubundi akayira kagenze gutera. Yaguye ubunyereri bwakishe rwose. Ese umusaza n'uruhava neza wagiye kumena agahangara. Reka turebe ukuntu twamuha icyo kunywa abanze yica inyota, kuko ndabona izuba riri aha ngaha ririmo riramutwika rwose. Reka dusabe abikambere bagire ukuntu bazana akantu ko kunywa, bace bice ingwanga si icyaka. Nuko ni umunyamunwa wacu. Reka dukomeze, mukomeze mubakira cyane, mubakirana ubwuzu. Tubakire. Iki kigage ndumva kirengetse. Iyo bawita umutsama, ni umutsama. Nongere numve. Soma rwose, soma wongere usome. Ndabona icyaka cyari kimeze nabi, rero izuba riraka. Mukomeza. Nyagasambu rirarema, niko babivuze, n'umuhanzi yarabiririmbye. Iki kigage ni icy'ibyumbati pe, nako ni icy'ibyumbati. Natwe baduhe dusome, natwe baduhe dusome. Batwumvishe. Nyagasambu rirarema. Fresh rwose. Muhumure, biragenda bibageraho. Ahubwo ndabona byaje rwose cyane. Byaje byaje. Katubazanire. Reka mureke Ni amasaka gusa. Mureke duhereze ijambo mukuru w'umuryango agire ukuntu yabakiramo, dukomeza tunaganiramo. Nuko umusangiza w'amagambo arakoze. Amwita umunyamunwa. Murakoze cyane, ngo ni umunyamunwa. Mbakira rero sintinda muri byinshi, ngira ngo ako kunywa ko mwakabonye, dore ko muba mwaturutse rwose kure, akavumbi ndetse n'ibyo byondo mwanyuzemo, rwose muryoherwe. Hanyuma rero mutange amashyi mwishimye rwose. Aya ni wo muco w'iwacu rwose. Hanyuma rero muzehe Gakwisi, turabakiriye rwose, wowe na mugenzi wawe Kamegeri, rwose mwicare mutishisha, kugira ngo murabizi muri inshuti zacu, nta mpamvu twabateze. Ndetse nizere ko kandi ikibagenza ari ikintu kizima rwose, naho ubundi ikaze yo mwayihawe kandi murayihorana, muzanayihorane mwokagira inka mwe rwose. Nuko murakoze, mwicare mutuje kandi mutuje. Amashyi rwose n'impundu mugire mugire Muzehe Matiyasi. Muzehe Matiyasi arakoze, ariko ndabona rero bigikomeza. Ndabona hano umusaza ansabye kuganiraho na mugenzi we bazanye. Ni iminota mike, muhumure muhumure, ni iminota mike, kuko nabonye bafite ibyishimo bihambaye cyane, bafite icyizere. Reka babe bafashe akanya gato k'iminota nk'ingahe, barebe ukuntu baganiraho, namwe mukomeza muganira nta kibazo. Oya, nta kibazo, nta abantu bakuru buriya ntibagire ikibazo. Ese baza batubwira. Ubundi abashyitsi baba bisanga. Muzehe Gakwisi rero, nako muzehe Kamegeri, urabona ibintu dusanze byahinduye indi sura, uri kubibona nawe? Byahindutse. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ubwo muzehe Gakwisi atakije, ugiye kujya mu cyimbo cye. Njye njya mu cyimbo cye? Urabyumva ute ahubwo kujya? Njye ntabwo najya mu cyimbo cye, reka reka. Uriya muryango ndabona ukomeye, nta kintu nabona navuga rwose. Ahubwo wowe nk'umuntu waje n'undi umuhagarariye, weho bihita ubisoma. Reka reka, njye ntabwo namuhagarariye. None ubwo turabiragenda bite? Ahubwo reka nkubwire, bariya basaza urabona n'abo mu Mutara barakaze, bafite ikinyarwanda gitomoye. Ariko reka nze nkwereke sha, nanjye mfite imigani. Ahubwo koresha iyo migani noneho uyeranje nawe urebe ko tudasaba hano. Oya, ariko ugomba kubikora wa. Ugomba kubikora. Njye mwana mfatiye wareka ubimenye, njye nimba byenda nahita nigendera ngo usige aha ngaha. Muzehe, nawe uranereranye. Ariko bari abanyamutara, ureba amagambo bavuga, barakubwira ikintu ukarya iminwa, urabona wavuga n'iki nawe koko? Ese ubundi kuki ataje kandi ibintu mufitanye gahunda ni ukubera iki? Ufata telefone umuhamagare, ahubwo wowe fata telefone umuhamagare wumve ikibazo uko kimeze, dore n'imvura igiye kugwa. Apo, Wiyeranje. tugende, ndabikora. Sawa, ahubwo rero. Ariko nawe uzajya unyunganira. Ubwo uri umuntu w'umugabo. Uzajya unyunganira. Urabikora mwana. Sawa sawa. Reka ndabona abasaza bari bavuye kwiherera, baje bishimye, reka turebe ko bibahira. Reka duhereze ijambo musaza Gakwisi, ndabona ibyishimo afite, reka agire icyo ababwira. Urakoze rwose muzehe Matiyasi. Mu jambo ry'umuryango wa Gakwisi twese turabashimiye cyane, murakoze rero. Mu kivugo cyacu banyita Muzehe Gakwiza, ariko mfite n'ikivugo. Ndagapiripiri, ndagapiripiri, ndagapigima, ndi ibikabutura bya data, niba ndimbwa ndamaze. Murakoze rwose, aka kantu mwaduhaye rwose numvishe kengetse. Wita umutsamu ngubu ni uw'inyagasambu. Ikigage kirengetse rwose. Rwose iki kigage kirengetse, murakoze. Urugendo twakoze ni rurerure. Murakoze kutwicira akanyota tukamanura akavumbi rwose. Erega izo ni ingeso zacu. Erega buriya baca umugani mu Kinyarwanda ngo ushaka urupfu asomye ikizi. Tukayiba. Kandi bakongera ngo nta nzoga ya nzoni. Murakoze rero, reka nsubize umusangiza w'amagambo nawe akomeze tuganira. Muzehe Gakwisi yarakoze, reka duhereze Rwabukumba, ndabona nawe hari icyo ashaka kugira icyo yabasubizaho. Murakoze kuma ijambo. Mugabo ibyo muvuga byose nta musaza yigeze aza avuga amagambo nk'ariya. Ayo magambo si ayo kuvugira ahantu nk'aha. Oh, iwacu nta bibaye. Araganira nabi, niba ari ukuganira uzabireke rwose. Baganira nabi. Ubwo njyewe numva nta kintu narenzaho, kuko ndumva umukobwa wanjye nabagiye kumutaka. Ushaka urupfu asoma impyisi, ibyo bibaho. Oya, nta kintu ufite narenzaho. Muzehe Rwabukumba, reka duhereze umusaza Matiyasi nawe agira icyo asubiza umusaza Gakwisi. Hanyuma rero Muzehe Gakwisi, reka ngire icyo nkubwira. Ugize uti uragenzwa n'umukobwa wacu, ariko rwose umukobwa ntawe uri bubone, ntawe tuguha. Nshingiye ku byo uvuze, oya, umukobwa wacu rwose ntabwo tumutanga, cyane ko aracyari umwana kandi biga ngo ariga, dore akeneye gukuza ubumenyi. Ubwo rero rwose umukobwa wacu ntabwo twamubaha. Murakoze kandi mubyihangane. Dushimire umusaza Matiyasi ku gisubizo cyiza atanze. Reka turebe niba Gakwisi yaba yisubiyeho mu magambo avuze, niba yavuga andi magambo meza abagera ku mutima. Ndumva rero njye nta kintu narenzaho, reka n'umusaza Kamegeri nawe anyunganire. Ibyo koko turabibona, umukobwa wanyu aracyari umwana, ariko ntimukabone ifundi muvuge ngo dore inyoni y'umwana. Kandi ikindi nanone ubugabo si ubutunzi. Dore bose niko baba. Yewe ntaruka nta matayo. Oya, bose ni abantu. Aho hano uyu urimo. Ntaruka nta matayo rwose. Umusaza Kamegeri arakoze kubw'ijambo ababwiye, burabona ariryo riri ku mutima we. Ntawamenya, reka duhereze umusaza Matiyasi. Baraganira nabi. Aharuka dore aho se w'umwana ari. Niko twarareze mwana wa sibyo? Mukobwa Jana. Mukobwa wacu ni Mukobwa Jana. Gakwisi rero wenda reka tumukwereke. Umukobwa wanjye rwose. Reka dore hano hari musaza we, namusaba yagenda akamutuzanira rwose. Reka musaza we agire ukuntu abigenza, azane mushiki we. Naho ubundi rwose bamurebe. Ntawe ubona pe. Akoresheje sinakuzi. Tubwira bagenzi bacu bakomeza batambuka. Ndabona bakeye, barakeye cyane. Mukomeze nta kibazo, mwigira imbere, mukomeze mutambuke mu byubahiro byanyu, mureke kumira amazi kuko ndabona hari umuntu uri kumira amazi kuko hari uwo abonye asohoka. Mukomeza muhaguruka babasuhuza mu byubahiro byanyu. Ubundi baravuga ati nta jana, komeza ubisuhurize. Cyakora ko rwose iyi nzoga rwose wenze iraryoshye. Mukomeza munanywa ariko munywa mu rugero, mutagendeye ku by'ibifu byanyu byabananiye, mugendera ahantu mwagize mwagiye, mukomeza mutambuka. Mwatubwira bagenzi bacu bakomeza batambuka. Ndabona bakeye, barakeye cyane. Mukomeze nta kibazo, mwigira imbere, mukomeze mutambuke mu byubahiro byanyu, mureke kumira amazi kuko ndabona hari umuntu uri kumira amazi kuko hari uwo abonye asohoka. Mukomeza muhaguruka babasuhuza mu byubahiro byanyu. Ubundi baravuga ati nta jana, komeza ubisuhurize. Cyakora ko rwose iyi nzoga rwose wenze iraryoshye. Mukomeza munanywa ariko munywa mu rugero, mutagendeye ku by'ibifu byanyu byabananiye, mugendera ahantu mwagize mwagiye, mukomeza mutambuka. Reka mukomeze mutambuke. Ndabona barimo barasuhuza bishimye, umukobwa wanjye bari gusuhuza bishimye cyane. Geze neza amahoro. Mukobwa ni mwiza rwose, arasa na bike na bike na bike cyane. Mana we, n'ubundi nta jana agire yinyinyirire mu rugo rwe. Ndabona hari uwatarutse, reka ndore, reka ndebe icyo abikoreye. Ndi kubona hari uwatarutse, reka mbyine ndore rwose ndebe uko abigenza nyuma, kuko mbonye hari uwatarutse. Mukobwa jana agenda basuhuza mutembashyushyu. Ndabona amusubiyeho, ubanza yarashakaga kumwikuza rwose. Umuhungu arasetse, asekanye ibyishimo. Ndabona umuhungu yasetse rwose. Ndabona hari utuntu bari guhanahana, reka mukomeze. Ndabona hari utuntu bari guhanahana, banza ari ibanga. Reka dukomeze mukomeza, kuko ndabona umuhungu hari akarabyo afite, ashobora kuba ari uwagiye kugaha. Atambutse intambuko nziza cyane, amuhereza impano y'ururabo, ururabo rwiza aruhereza umwari uzira kumwara. Reka bakomeze batambuka bajya mu byicaro, batambuke bajye mu byicaro kuko banarushye rwose. Reka tubahe ibyicaro. Umukobwa jana yari yarushye, arebe ko yaca akabogi. Namwe mwaca akabogi n'ubundi nta myaka 100, mwiyicarire. Nubwo mu ishuri nari umuswa, Mu ishuri nari umuswa ariko nari nzi ibihekane bibiri ryananywa. Nawe nawe. Reka ibi bihekane tubishyire mu bikorwa rero. Barambwiye ngo ni ukujya tubishyira mu bikorwa bigeze kw'iki gihe. Reka tubwire ab'ikambere bagire icyo bazana babakire, n'ubundi tuhatwike hahire rimwe. Ziriya turazinywa. Abafata amafoto muyafata. Dukora igihekane cya mwana arya. Ariko mbona babanje nywa. Nta kibazo, ariko n'ubundi ntabwo uzi ko iza mbere yara bakomeze babakira mu kigo hagati y'icyaka. Ariko iyi nzoga iranaryoshye. Mureke dukomeza twihutisha ibintu kuko ndabona n'ikirere ari ukuntu kiri kumera. N'Imana yabyishimiye. Reka tujye duha ijambo umusaza Gakwisi. Reka duhe ijambo umusaza Gakwisi agira icyo avuga nyuma yo kunywa umutsama. Dukomeze duhe ijambo Gakwisi, ndabona yitunganya, ashobora kuba agiye kuvuga ikintu kibakora ku mutima. Ijambo ni iryawe. Murakoze rwose muzehe Matiyasi, umugeni twamubonye rwose twashimye, kandi nyuma y'uko n'umuhungu wacu yashimye, murabizi baravuga ngo ubuze uko agiragwa neza. Kandi rwose mugerageze mu kinkoni zamba rwose. Baravuga ngo uhongera umwanzi amara inka. Murakoze musangiza w'amagambo rwose. Musaza Gakwisi ndumva ya magambo ye atajya ashira, yisesereza, ari kuganira nabi. Nubwo tutamubwira ngo ababaye ikiragi twaba tumukoze. Reka duhe ijambo umusaza nawe agira icyo amubwira. Matiyasi rwose gira icyo umusubiza. Muzehe Gakwisi rero umugeni namukweretse, ariko nkuko nabivuze rwose sinisubiraho, ntawe mbaha. Ibyaba byiza ubutaha abakwe bihangane, ubutaha mwazana ubasabira rwose, naho mu gihe ataje undi ntawe nabaha. Cyane ko nkuko mbibona umukobwa wacu rwose twatumoroshye. Umva amagambo namwe murumva ibyo bamukorera murabyumva. Bihangane ariko rwose ntawe tubaha, mutahiraho. Nibyo kandi nabivuze mu izina ry'umuryango. Mureke duha amashyi umusaza Matiyasi. Tumuha amashyi nubwo mbona barimo barivumbura, bamwe batangiye guhaguruka, batangiye kwivumbura kubera ijambo Matiyasi ababwiye ribakoza ahantu. Ariko duhereze ijambo umusaza Gakwisi agira icyo avuga tugana ku musozo w'ibintu. Murakoze rwose, murakoze rwose MC n'umuryango wa muzehe Matiyasi. Biratubabaje rwose, bidukomerekeje ku mutima kuba mutwimye umugeni. Ariko mu Kinyarwanda baca umugani mu Kinyarwanda ngo ukwimye ibishyimbo wakurinze imisuzi. Kandi ngo buriya ngo ni nyagasamburira, ni nyagasamburira rema rwose. Muce hano twigende. Oya ni mugeni. Nyamuneka mubakize. Abantu b'abagabo bararwana we. Abantu b'abagabo koko bararwana. Abagabo b'imbwa bota imyungu. Abagabo b'imbwa bota imyungu. Ihangane. Party after party. Umusaza. Ko musaza urenda kwemera sha. Ariko nawe uvuye kwe. Nyine na sewe ntabwo rero muri iki kirori. Bazanye inzoga urumva, bazanye inzoga ziraryoshye. Ariko nta mugeni twabamba nkuru. Umva. Mba nkuroga. Ariko ko numva umwanda wagize ngo nivoka. Uyu mwenge wawe umeze ute? Arewe. Umeze ute? Nsobanure. Ndagutaye. Uretse mwumvishe uko Dutahe, ndagutaye. Aya macupa nayo baguhaye. Dutahe. Baranayacuye. Dutahe. Zayagurisha. Dutahe nyine, dutahe. Ariko ushaka kunyura.